Haleluya, haleluya, bana b'Imana. Ndabasuhuje bana b'Imana mu izina rya Yesu. Bw'Imana, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Keza Shema Grace. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ariko ndabanza ndirimbe. Twiringira Imana ntago bisa, oya. Twiringira Imana ntago bisa, oya. Hahirwa umuntu yiringira akayizera, hahirwa umuntu yiringira akayizera amanywa nijoro. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga muri Luka ibice 8. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yesu yari ari kumwe n'abigishwa be, umuyaga uraza, umuyaga waraje mwinshi, inkuba iraza, birivanga biba byinshi, ubwato bugenda kurohama. Yesu basanze yari yisinziriye, baramukangura, arabyutse, akangutse, aturisha uwo muyaga, aturisha n'iyo nkuba, ubwato bugenda neza. Igihe uzaza ugira ibyago, uzaza ubwira Yesu, azaza agufasha. Kambwire abadukurikiye nsenge. Kambwire abadukurikiye, igihe uzaza ufite ibyago, umeze nk'umuntu uri mu bwato burimo umuyaga, uzaza usenga Yesu agufashe. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, abantu bose barwaye Imana nibafashe, bose barwaye Imana nibafashe mu izina rya Yesu. Aba bantu bose bari hano bafite ibibazo, Imana nibafashe mu izina rya Yesu, amen.